Iyi si nyibereyemo iki? Ubuzima bwo kurundanya ibintu ni ubuzima bupfuye, ni igishyitsi cyumye. Ubuzima buyobowe n'Imana ni nk'igiti gitoshye. Imigani igice cya 11 umurongo wa 28. Hahirwa abantu bizera Uwiteka, kuko bazahwana n'ibiti byatewe ku nkombe y'umugezi, bigashorera imizi mu mazi. Bene ibyo biti ntibizahangayikishwa n'icyokere cyangwa n'amezi menshi y'amapfa. Ibibabi byacyo bizahora bitoshye, bizahora byera imbuto zabyo ziryoshye. Yeremiya igice cya 17 umurongo wa 7 kugeza kwa 8. Umunsi wa mbere. Mbere na mbere Imana, kuko ibintu byose hadasigaye na kimwe, ari byo mu ijuru cyangwa ibyo mu isi, ibiboneka n'ibitaboneka, buri kintu cyaremwe nawe, kandi muri we niho bibonera ibisobanuro. Abakolosayi igice cya mbere umurongo wa 16. Uretse wemeye ko hariho Imana, ubundi kwibaza intego y'ubuzima ntacyo byakugezaho. Ntubereyeho gukora ibyo wishakiye. Intego y'ubuzima bwawe isumba kure gushaka gusoza imigambi yawe, kugira amahoro y'umutima cyangwa kwishimira kubaho. Isumba kure umuryango wawe, umurimo ukora cyangwa ibyifuzo byawe n'ibyo wimirije imbere byose. Niba ushaka kumenya icyatumye uri ku isi, ugomba gutangirira ku Mana. Wavutse kuko yabigambiriye, kandi uvuka ngo usoze imigambi yayo. Intego y'ubuzima yabereye abantu amayobera kuva imyaka ibihumbi n'ibihumbi, ariko byose biterwa n'uko iteka dutangira gushakira ahatariho twirebaho. Tubaza ibibazo bitugarukaho ngo ese ndashaka kuba iki? Ese ubuzima bwanjye nzabukoresha iki? Intego zanjye ni izihe? Ibyifuzo byanjye ni ibihe? Ejo hazaza nzaba nageze kuki? Ariko kwirebaho ntabwo bizigera biduhishurira intego y'ubuzima bwacu. Bibiliya iravuga ngo Uwiteka niwe uyobora ubuzima bw'ibyo yaremye byose, ubuzima bw'umuntu wese buri mu butware bwe. Nubwo ariko ibitabo bigurwa na benshi bivuga, na sinema ndetse n'amahugurwa menshi akaba ariko yigisha, ntabwo uzigera utahura intego y'ubuzima bwawe uyishakira muri wowe. Kenshi twagiye tunabigerageza, kuko atari wowe wiremye ntushobora kwisobanurira icyo waremewe. Guhereje igikoresho gihimbwe vuba utigeze ubona na rimwe, ntabwo wakwisobanurira icyo cyakorewe, kandi nacyo nticyashobora kukubwira icyo cyakorewe. Umuhanzi wacyo cyangwa igitabo gisobanura imikorere yacyo nibyo bishobora kukubwira icyo cyagenewe gukora. Nigeze kuyoberaho nari nagiye gutembera mu misozi, mpageze ngo nyoboze inzira ingeze aho twari dukambitse, barambwira bati ntushobora kugera iyo ujya unyuze iyi nzira, ugomba gusubira mu rundi ruhande rw'umusozi, ako ariho utangirira. Ni muri ubwo buryo rero nawe utazigera uhishurirwa intego y'ubuzima bwawe uyishakamo. Ugomba gutangirira ku Mana, umuremyi wawe. Uriho kuko Imana ishaka kubaho. Waremwe n'Imana kandi uremerwa Imana, kandi igihe cyose uzaba utarasobanukirwa ibyo ngibyo, ntabwo ubuzima bwawe buzasobanuka. Mu Mana honyine niho tumenyera neza inkomoko yacu, icyo turi cyo, icyo tumaze, intego yacu, agaciro kacu, ndetse n'iyo tugana. Izindi nzira zose ntaho zizatugeza. Abantu benshi bagerageza kwitwaza Imana ngo bagere ku ntego zabo bwite, ariko ibyo ni ugucurika ibintu, kandi ntacyo bizabagezaho. Waremewe Imana, ntabwo Imana ariyo yaremewe abantu, kandi intego y'ubuzima ni ukureka Imana ikagukoresha ngo isoze imigambi yayo. Si wowe ugomba kuyikoresha ngo usoze imigambi yawe. Bibiliya iravuga ngo guhora uhanze amaso kuri wowe ubwawe niho gufata inzira itagira aho ikujyana, ariko gutumbira Imana bidukura mu mfunganwa bikadushyira hagutse, bikazana umudendezo. Nasomye ibitabo byinshi bivuga ku guhishurirwa intego y'ubuzima bwanjye. Byose wabishyira mu murongo w'ibitabo byigisha kwirwanaho, kuko byigisha bihereye kuri wowe ubwawe. Bene ibyo bitabo byo kwirwanaho, kabone niyo byaba byitwa ibya Gikristo, usanga kenshi bikurikira intambwe zisa zikujyana ku kubona intego y'ubuzima bwawe. Birakubwira ngo banza utekereze ibyo ushaka kugeraho byose, usobanure neza ibyo uha agaciro kuruta ibindi, wihe intego, umenye neza ibyo uzi gukora neza, wihe intego ziri hejuru, uhaguruke uziharanire, uzirikane kugira gahunda, wizere ko nta kizakubuza kugera ku ntego wihaye, kandi ntuzigere ucogora. Simpakana ko bene izo nama zigeza abantu kuri byinshi. Intego yose wihaye mu buzima ushobora kuyigeraho uramutse uyishyizeho umutima wawe wose, ariko kugera kuri byinshi no gusohoza intego z'ubuzima bwawe ntabwo ari kimwe. Ushobora gusohoza intego zose wihaye ukabikirangirire kimenywa na bose mu maso y'isi, nyamara ukaba utarashoje intego Imana yari ifite ikurema. Ukeneye rero inama zisumba izo kwirwanaho. Bibiliya iravuga ngo kwirwanaho ntacyo bimaze. Kwitanga nk'igitambo niyo nzira yonyine, niyo nzira yanjye yo kubona ubugingo nyakuri.
Iki gitabo ntabwo kiri muri urwo rwego rw'ibitabo byigisha kwirwanaho. Ntabwo ari igitabo kizakwigisha uburyo bwo guhitamo akazi keza, cyangwa uburyo bwo gusohoza inzozi zawe, cyangwa uburyo bwo gutegura ubuzima bwawe. Ntabwo kizakwigisha amayeri yo gutsindagira imirimo myinshi muri gahunda iyo imaze kukubana nyinshi. Ibiramambu kizakwigisha uburyo bwo gukora bike mu buzima, wita cyane ku by'ingenzi biruta ibindi. Ni igitabo kiguhugurira kuba icyo Imana yakuremeye kuba cyo. Wahishurirwa ute rero intego Imana yari ifite ikurema? Ufite uburyo bubiri gusa bwo guhitamo. Bumwe muri bwo ni ugushakisha nk'ukora ubufindo. Icyo ni cyo abantu benshi bahitamo. Baraciciriza, bagafora, bakajya impaka. Iyo abantu bavuga ngo jye numvaga ko ubuzima ari ukugira gutya cyangwa kuriya, baba bashaka kuvuga ngo ibyo nibyo nagerageje gukekeranya, ntacyo nsize inyuma. Imyaka ibihumbi n'ibihumbi abahanga mu gutekereza bagiye impaka, ndetse bagerageza gushaka ibisobanuro by'ubuzima. Ubuhanga mu gutekereza ni ngombwa kandi bifite umumaro wabyo, ariko iyo bigeze mu gutahura intego z'ubuzima, n'abahanga baminuje baba bashakisha. Dr. Hay Moorhead, umwarimu w'ubuhanga mu gutekereza muri kaminuza ya Illinois y'Amajyaruguru, yigeze kwandikira abanyabwenge barimo abahanga mu gutekereza, abashakashatsi, abanditsi n'abandi bantu b'intiti. Arababaza ati, mubona intego y'ubuzima ari iyihe? Nyuma aza kwandika mu gitabo ibisubizo bagiye bamuha. Bamwe bari bagerageje gucishiriza uko babyumva, abandi bamwemerera ko ubundi batari barigeze babitekereza, ariko ko bahimbye igisubizo ubuzima bakabuha intego. Abandi bamubwira ukuri ko nta gisubizo bafite. Benshi muri abo banyabwenge bashyizeho akarusho ko gusaba Moorhead kubandikira abasubiza, akababwira niba yarashoboye kubona intego y'ubuzima. Imana ishimwe ko hari ikindi gisubizo kitari ugushakisha agaciro n'intego y'ubuzima. Igisubizo kibonerwa mu guhishurirwa. Dushobora gushakira mu by'Imana yavuze ku buzima mu ijambo ryayo. Uburyo bworoshye bwo kumenya umumaro w'ikintu ni ukubaza uwagihanze. Ni nako byagombye kugenda ku buzima bwawe. Niba ushaka kumenya intego yabwo, baza Imana. Ntabwo Imana yadushyize mu rujijo n'umwijima ngo duhore twibaza kandi dushakisha. Imana yahishuye neza intego 5 z'ubuzima bwacu ikoresheje Bibiliya. Nicyo gitabo cy'uwaduhanze gisobanura neza icyo tubereyeho, uko ubuzima bukora, ibyo tugomba kwirinda n'ibyo tugomba gutegereza biri imbere hazaza. Bibiliya isobanura neza ibyo bya bitabo byigisha kwirwanaho cyangwa n'ibindi by'abahanga bitashoboraga kudusobanurira. Bibiliya iravuga ngo ubwiru bw'Imana bugera imbere mu migambi yayo. Ntabwo buduhishurira iby'iki gihe gusa, butubwira n'ibyahise, iby'Imana yashyiriyeho mbere y'ibihe kuzaduhesha ubwiza buruta ubundi. Ntabwo Imana ari itangiriro ry'ubuzima bwawe gusa, ni nayo soko yabwo. Kugira ngo ushobore kumenya umugambi w'ubuzima bwawe, ugomba guhindukira ijambo ry'Imana aho gushakira mu bwenge bw'isi. Ugomba kubaka ubuzima bwawe ku mahame adakuka y'ibihe byose, aho kwishingikiriza ku buhanga bw'abanyabwenge cyangwa kwiteramo ibitekerezo byiza cyangwa inkuru zo kwirema umutima. Bibiliya itubwira neza ngo muri Kristo niho tumenya abo turi bo n'icyo tubereyeho. Kera tutari twumva n'ibya Kristo ngo duhabwe ibyiringiro, yari yaraturemye itugenera kuzabaho mu bwiza ngo isohoze umugambi ikorera muri buri kintu na buri muntu. Uyu murongo uduhishurira nibura ibintu 3 ku ntego y'ubuzima bwawe. Icya mbere, umenya neza uri we n'intego y'ubuzima bwawe iyo ufitanye imibanire na Kristo Yesu. Niba udafitanye ubusabane na Kristo, ndaza kugusobanurira uko ushobora gutangira. Icya kabiri, Imana yari igufite mu bitekerezo byayo mbere y'uko utangira kuyitekereza. Imigambi yayo ku buzima bwawe yariho mbere y'uko usamwa mu nda. Imana yiteguye mbere y'uko ubaho, itabanje kukugisha inama. Ushobora kwihitiramo akazi ukora, ukihitiramo uwo muzubakana urugo, ugahitamo uburyo ukoresha igihe cyawe, ndetse n'ibindi byinshi byerekeye imibereho yawe. Ariko ntabwo ushobora kwitoraniriza intego y'ubuzima. Icya gatatu, intego y'ubuzima bwawe iri mu rundi rwego rwa gahunda ndende y'ibyaremwe byose. Gahunda Imana yashyizeho isi itari yabaho. Nibyo iki gitabo kikubwira. Umwanditsi w'Umurusiya Andrei Bitov yakuriye mu butegetsi bwa gikomuniste bwahakanaga Imana. Ariko umunsi umwe ubwo yari yihebye, Imana iramwihishurira. Yanditse ngo ubwo nari maze kugira imyaka 27, ubwo nari muri gari ya moshi inyura munsi y'ubutaka metro ya Leningrad, nafashwe n'ubwihebe burenze urugero, ku buryo numvaga ntinye ko ubuzima bwanjye burangiye. Nta kwizera ejo hazaza, nta kwizera kumva mfite agaciro. Ngiye kumva ntazi aho biturutse, numva amagambo anje mu mutwe ngo ubuzima budafite Imana ntibushobora kugira agaciro. Uko nagatangaye ntangira kugenda nsubira muri ayo magambo. Numva ayo magambo ampindukiye nk'urwego ruzamura abantu muri gari ya moshi rubajyana hanze. Nyazamukiraho mpita ninjira mu mucyo w'Imana. Nawe ushobora kuba wumva uri mu mwijima mwinshi, utazi intego y'ubuzima bwawe. Ishima unezerwe kuko uri hafi kwinjira mu mucyo. Umunsi wa mbere.
Gutekereza ku ntego y'ubuzima bwanjye. Ingingo yo kuzirikana. Simbereho gukora ibyo nishakiye. Umurongo wo gufata mu mutwe. Byose byaremwe nawe kandi byose niwe byaremewe. Abakolosayi igice cya mbere umurongo wa 16b. Ikibazo cyo gutekerezaho. Nubwo hari byinshi binkurura hirya no hino, nakora iki ngo mpore niyibutsa ko ubuzima nyakuri ari ukuberaho Imana aho kuberaho kwinezeza?